ahagana saa ine za mu gitondo ku biro by'umurenge wa Nkanka uyuvuga ko yazindutse aje gusezerana n'uwo bakundanye nk'uko bari babyemeranyije ngo yaje kumuhamagara kuri telefoni banza kudacamo gusa ngo yakomeje kumutegereza hashize akanya umusore araza avuga ko atagisezeranye ngo kuko mu muryango we nta umushyigiki uyu ngo yarazaga tukaganira mu buryo bwose bushoboka tugatana mvuye mu isoko ndi gucuruza nguyu tugatahana nkamuherekeza nta kibazo dufitanye gahunda zose tuzi ko bizakunda ariko bitewe nyine n'umugore twari dufitanye uyu wacu bakumva yuko nta wenda ntazanuye nicyo wenda giye nagomeje ndi nago baraza ndategereza ndahebu uyu wacu nyine nje uko iwe yara kuvuga ati njye navuganye n'ababyeyi bawe baraza tibaraza ati ibintu ahantu nabivugiye nuko nari mvuye gushaka abo babyeyi bambwa ati wereka kujya mu rugo twatinze kwatinze wegwino ni turagutizaho kugira ngo okugira uwange gusezerana duteshe umutwe gwino turagutiza uhambare usezerane nje nuko naje mu mubyukuru ababyeyi bamaze kwitegura nta kibazo saa moya arambaza ngo none se ngo mwahagurutse ndamubwira ati twebwe ababyeyi bahageze bahagurutse nta kibazo ni uko byari bimeze ibintu byo guhinduka uburyo yanambajije ngo se ntibizatumvutangiye kugera cyakora se umukobwa yavuze ko uyu musore yari yabanje kubwira umukobwa ko agomba kumushakira imyenda azambara aje gusezerana gusa abo umuryango we bitewe n'ibyo bari babonye batsembye bavuga ko batashyingira uyu musore namujyaho azagende wenyine yibane ntacyo azamukorera nta nubwo nzamusinyira uyu musore nyine namutegereje ngo nimbaze mukodesheje imyenda ndamuguze Samuel si wowe wa mbere utetseho imitwe sibyo ngende kubivuga n'ijwi rizanasohoka ariko Samuel uri umunyamitwe umva amajwi hari abari kokubwira kanziga wagutashyeho afite amafaranga azigameza ati nese niba tutarashobokanye birashoboka n'uyura n'umuzashobokana ta ntabwo dufite umwana wo kujugunya twese ntango wacu ngende abivuze muze namutanga azamwirengera abaturage bari baraho bavuga ko bitari bikwiye ahubwo abantu bagakwiye kubana bakundana aho gushaka ibintu ntabwo ubwo rugo rwabushyira kuzubaka ngo ruhame ahubwo icyo bakora ni uko babegera bakabigisha ariko mu ruhare rw'uriya musore urabona ko uriya mukobwa ashobora kuba ari kumwihambira atamwishyura ari kumwihambira uriya mukobwa we ashobora kuba afite ibihembo kubera ko akuze noneho agashaka umugabo ku ngufu ariko umugabo iwabo imiryango yabo nayo biragaragara ko itigeze imukunda yazanye umukobwa abumvikana amafaranga umukobwa aranayamuha barashakana noneho amuvanaho iwabo ajya kumukodeshereza ariko igihe bwaracyaga akamuha amafaranga umukobwa akagenda akayazana amuha amafaranga yaba yabuzaga kubitwa ijoro igitondo igihe kiragera se na nyina bakajya bajya kudeya bamuhurira amafaranga igihe cyarageze aramwirukana nta kwezi ararangije iwabo cyangwa nuko umuco wo gushaka amafaranga wakagombye kuvaho cyari umusore yashaka umugeni akamurangirwa n'abashangazi akamurangirwa n'umuryango bakurikije imico niba ushaka umugeni w'urukara ukavuga ati ndi gushaka urukara niba ushaka umugore muremure ukavuga ati ndashaka umugore muremure niba ushaka inzobe ukavuga ati ndashaka inzobe none ruguhura kuri telefoni ngo uri gushaka amafaranga nta rugo ruba ruri aho ngaho nyuma y'uko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nkanka yabaganirije akumva ntacyo yashingira abasezeranya uyu musore yasohotse mu biro ahita abangira amaguru ingata arahunga asiga umukobwa badasezeranye Baziki Yusuf uyobora uyu murenge avuga ko ntacyo yakora kuko kwandikisha amasezerano ni kimwe no gusezerana ni ikindi nk'uko mwarimu bivuze rero kuri iki kibazo kibaye nk'uko mutanye mubivuga n'ubundi amasezerano agira agaciro ari uko abayagiranye bashyizeho umukono ni ukuvuga impande zombi iyo zitarashyira umukono ku masezerano amasezerano nta gaciro agira ku kibazo rero twahuye nacyo cy'abageni bagomba gusezerana ariko hakaba kutumvikana hagati yabo abo bageni twagerageje kubigisha nk'ubuyobozi kuko ni inshingano zacu ariko birangira impande zombi zitumvikanye bahitamo gutaha twabagira inama ko bagenda bakabiganiraho ibyo batumvikanaho igihe bazaba bumvika bumva ko ibyo batumvikana bamaze kubikemura bakazagaruka tukabasezeranya ariko kugeza uyu munsi nubwo bandikishije amasezerano ibyo nta gaciro bifite
Uyu musore wasize umukobwa ku murenge bivuga ko yari afite n'umugore babanaga bitemewe n'amategeko ariko akajya gumya musaba amafaranga nyuma baza gutandukana abaturage bakavuga ko icyo ari cyo bapfuye n'uyu wa kabiri Akimana Ernest BTN TV ku nkanka mu karere ka Rusizi Umunyeshuri muri koleje y'uburezi hari yirukara Ndumwe mu banyeshuri 14 twagize ikibazo tuza gusibizwa Mu byukuri turasibizwa dushinjwa ko tutakoze stage bitewe nuko hari raporo twagombaga kuremeta online noneho link twebwe tugira ingorane yifunga tutararemeta twarahamagawe n'abadushinzwe ku kigo turagenda dusobanura uko byatugendekeye twerekana imbogamizi ariko hagati aho dutumwaho bari badutumye ko tuza twitwaje iyo raporo muri hard copy twagiye tuyijyanye dusobanura buri wese umwe ku wundi imbogamizi yagize batubwira ko byacu byumviswe dukomeza stage nk'ibisanzwe then bakazatubwira imyanzuro turi muri stage twaragiye dukora stage turayirangiza yarangiye ku itariki ya mbere z'ukwa kane none imyanzuro yacu yadufatiwe isohoka ku itariki esheshatu z'ukwa kane iyo myanzuro rero twatunguwe no kubona ariyo kudusibiza twari abanyeshuri 23 icyenda nibo bemerewe kuba supervised kuko muri icyo gihe twebwe ntago twari twemerewe kuba twa supervised nk'abandi icyenda muri bo bavuga ko ari bo bazaba supervised muri iki gihembwe twebwe tugasibira mu byukuri ikibazo twagize ntitwanyuzwe n'iyo myanzuro kuko ntitwagaragarijwe icyo tuzira kuko twahamagawe twitaba tujyanye ibihamya byose bigaragaza ko twageze aho twoherejwe gukora stage mu byukuri ingaruka rero byatugiraho ingaruka ya mbere ni ugusibizwa ikindi cya kabiri nkatwe abimenyereza umwuga w'ubwarimu umwuga twimenyereza no gukora n'abanyeshuri bo muri secondaire na primaire igihe baba bari ku mashuri bityo tugakomeza kukora igihe abana baba bari ku mashuri kandi igihe kikaba kirimo kiragenda kiturangiye tukaba twasaba kuvugizira yuko badufasha kugira ngo ikibazo cyacu bakidukurikiranire murakoze Iyi mitobe bavuga ko kuva yagera muri aka gace nta mahoro yongeye kukagarukamo dore ko bavuga ko uwafashe kuri iyi mitobe ahita ahindura isura ndetse akaba atatinya no kuba yakuramo imyenda yambaye akagenda yambaye ubusa gusa bikaba karusho mu gihe cyo gufata amafunguro dore ko bavuga ko uwanywe iyi mitobe bigoye ko wabona amafunguro amuhagije umva uyu mutobe ntago mutobe uyu usanzwe barawenga mu bitoki bakazana umusemburo uviri bakawushyiramo no kuwushyiramo ugahita gucya uzamuka no kuzamuka iyo unyweye ubwonko ubatabuka abantu bacuruza imitobe nibo bateza umutekano muke kuko bazanye hano batacuruza umutobe tuba dufite umutekano kuko iyo acuruza umutobe barasara bakadukubitira ubuntu uhaciye bose bagakubita moto bagatangira moto ntizitambuke n'imodoka ndetse ihaciye umunsi ntiyatambuka ni ibintu banywa bagahindura isura isura y'umuntu ikakuvamo ugakora ibindi bintu njyewe iyi mitobe kuva yaza nta mahoro yigeze aboneka kuri uyu musozi ubwo rero ubinyweyeho arasara n'abakuramo amakabutura ahangaha baranama rwose bakambara ubusa ku mugaragaro bambara ubusa kubera iyo nzu akuramo ikabutura neza akabunutse neza pe karumiwe n'abagore barabinywa baba abagore barabinywa bakanyara bicaye bakagira gute mbega ni ikibazo baba none se ahubwo wawunyweye uragyangwa niba ari umugabo aratuma umugore aryama niba ari umugore se ahubwo ari butaheyo azataheje uwo wanyweye uwo mutobe kurya keke wenda yatetse igunguru ntaga mugabura ngo bamuhaze Aradya ntagagirigarurira Abatuye muri aka gace basaba ubuyobozi ko bwabatabara iyi mito bikabasha kuba yahagarikwa Ubuyobozi bukuye kutugira ngo tube hafi kugira ngo uguciye imitobe ive muri abu buseta hasigara ikintu kitwa ubushara bwonyine Cyo twasaba ubuyobozi ni ubuvugizi bwo kuba bareba nk'abo bantu babucuruza bakabahana by'intangarugero umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rwimbogo avuga ko atahakana ko iyi mito bigaragara muri aka gace gusa kizeza aba baturage ko bagiye kwihagurukira ndetse akabasaba kuba batangira amakuru ku gihe kubo bakeka ko baba bakoresha iyi mitobe cyangwa se bayenga kuko twebwe tumenye iriya mito rero ko baturage bacu baduhaye amakuru none iyo bayahishe ugasanga tumye bamburwa ubuzima nka kuriya nego amenya ko imitobe yari mibi bakabitubwira byamaze kurenga inkombe icyo dusabasaba rero kandi n'ubu ngumbi vujye abantu yabananyumva nuko basaba ko bajye baduha amakuru y'ibyo biyobyabwenge biri
twebwe tukajya kubifata tukabyangiza kugira ngo abaturage bacu babashe kugira ubuzima buzaramba. Naho rwose ibyo ntabwo nahaga nuko bidahari nk'umuyobozi ibyo byose uko abaturage babigaragaje urumva kuba ari bo babimo nk'ibiyobyabwenge, ariko nanone ntabwo nabishyize ko ryazahama. Navuga mu magambo make rwose kuko turi kumwe ngo tugiye gufata ingamba dufatanyije zo kubirimbura burundu. Iyi mitobe bavuga ko impamvu bakomeje kuyenga muri aka gace ari ukwishya vuba, ndetse ikaba yihutisha gusindisha abayikoresheje. Gusa bamwe bakavuga ko uretse iyi mitobe n'ubundi muri aka gace usanga hagaragara ibindi biyobyabwenge bigiye bitandukanye, gusa byose byakwihuriza hamwe ugasanga umutekano ubaye nk'umugani muri aka gace. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo, ni mu Burasirazuba bw'u Rwanda.